Motari ahuye n'akaga gakomeye cyane aho yatwaye umugenzi atazi ko ari igini. Kaze ndabakirenda umugaragu w'ibyegeranyo n'amakuru pero nkaba ngiye kubagezaho amakuru akurikira yabereye i Kigali, uva mu gace ka Kimisagara ugera mu gace ka Gisozi, aho umukobwa yateze motari nk'ibisanzwe. Motari nk'uko abamotari batega abandi bagenzi bose bakeneye gukora urugendo, abamotari motari yamutwaye bumvikanye 1300 ava mu gace ka Kimisagara amwerekeza mu gace ka Gisozi. Bari bavuganye 1300 yonyine. Mu kuhagera umukobwa yamuhaye 500 yonyine akicaye kuri moto, niko guterera motari ati nagusubizayo kandi nta nubwo nagusubizayo, ubu urabona ibi ari ibiki? Ubona moto yanjye inywa amazi se wanyaramo, noneho ayo ngayo ninyakatemo ndi kugura esanse. Niko guserera motari aza guhamagaza abashinzwe umutekano na polisi, bose baje barahagera. Bakimara kuhagera umukobwa batangiye kumukatira urumukwiye ko bagiye kumufunga. Akicaye kuri moto umukobwa yahise ahinduka inzoka, niko umusore yahise agira ubwoba. Abaturage bandi bose bahise biruka cyane, kibuno nta maguru bariruka. Noneho akimara kongera guhinduka n'umuntu akicaye kuri moto, motari nawe yahise yiruka, moto arayita. Niko umukobwa yageze ku ruhande ahita ahinduka umuriro uraka cyane. Noneho nyuma yo guhinduka umuriro, noneho yo yahise abura hatse umuriro cyane ahantu yari ahagaze cyane uraka. Noneho ahita abura, bamurebye baramubura. Abamotari nabo byabacanze, aho uyu mukobwa ko byari bigaragara yuko yari avuye ku mansura. Mbonera kubwira abagabo mujya kugura indaya muragowe, kurarana na satani cyangwa se ukararana n'indaya ya satani. Ngo yari yasinze cyane bikomeye cyane, ngo nta mafaranga ngo yari afite, ngo ayo niyo yari afite niyo yatsimbararaga agomba gutanga cyangwa kwishyura motari. Uko niko byagenze. Noneho abamotari bo byabacanze bakutse imitima. Mbona kubabwira ngo umuntu wese ugeze kuri uyu muyoboro ndamwakiriye, kandi muramenye nimugende mumeze nka cya kinyoni cyagiye kitavutse bita igishwi. Uramenye ntabwo uri igitambambuga, kora subscribe, like, comment, ibyifuzo n'ibitekerezo. Amakuru yose tuyabagezaho 5 kuri 5. Politike, diplomasi, intambara zibera mu bihugu bya Afurika, amakuru agezweho, indirimbo nshya n'abahanzi bagezweho, abari hit, ibyavuzwe byose, amakuru tuyabagezaho 5 kuri 5 no ku isi hose, byose ibyamamare byose mwabisanga hano n'amateka yabyo. Murakoze cyane, Nyagasani abaho umugisha utagabanyije.